Joseph ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'Igiheburayo rikaba risobanura ngo Yehova twongerere. Mu bizerera mu mibare y'amahirwe bavuga ko umubare rimwe ari wo w'amahirwe kuri ba Joseph. Kubemera ibijyanye n'abatagatifu kandi Mutagatifu Yozefu ahimbazwa ku itariki 19 Werurwe. Bitewe n'igihugu cyangwa se ururimi babahamagara mu buryo butandukanye, hari abavuga Joseph, Joseph, abandi nabo bakabita ba Yozefu. Amwe mu mazina y'utubyiniriro akunze guhabwa ba Joseph harimo Joe, Joey, Jojo, Seth n'andi menshi. Ni izina rifite amateka menshi muri Bibiliya kubera Yozefu mwene Yakobo uvugwa mu nkuru y'igurishwa rye mu Misiri, hakaba na Yozefu umugabo wa Mariya nyina wa Yezu cyangwa se Yezu Kristu. Izina Joseph ryarakunzwe cyane mu myaka itandukanye, aha twavuga nko mu mwaka w'2016 kuko ryari ku mwanya wa 20 mu mazina yarakunzwe cyane ku isi. Mu mwaka w'2017 ryaje ku mwanya wa 19, naho mu mwaka w'2018 riza ku mwanya wa 23, mu mwaka w'2019 ho riza ku mwanya wa 24, ni mu gihe mu mwaka w'2020 ryaje ku mwanya wa 26 mu mazina yarakunzwe cyane muri Amerika. Burya ngo hari imwe mu mico ndetse n'imiterere ikunze kuranga ba Joseph. Joseph akunze kugaragara nk'umunyembaraga kandi burya ngo ntajya acikiriza umurimo yatangiye. Akunda ko abantu bamubona nk'umuntu wihagazeho kandi akunda guhirwa n'inzozi ze. Akunda gutegeka, akunze kuba ari umunyamahane kandi burya ngo ntajya ashobora kwihangana. Iyo Joseph arakaye ashobora gufata ibyemezo bibi cyangwa se akavuga amagambo atatekerejeho akaza kubyicuza nyuma. Akunze kuba akunda kwigaragaza cyane ariko kandi akabikora ajijisha kugira ngo abantu batamufata nk'uwishyira imbere bakabimwangira. Joseph kandi akunze kuba akunda kwigenga ariko ugasanga yanga umuntu umuvugiramo kandi burya ngo ashobora kurwana igihe yarakaye. Iyo akiri umwana ukunze gusanga Joseph aba yumva nta mbaraga afite cyangwa se akumva abantu bamupinga. Ndetse ibyo ni byo bituma iyo hari umushotoye ashaka guhita agaragaza ko nawe ashoboye akaba umunyarugomo mu rungano rwe. Burya ngo Joseph mu buzima bwe ashobora kugaruka ku murongo iyo agiye kwiga ibijyanye no kurwana, cyane ko akura abona ko kurwana bitari ngombwa cyane. Joseph kandi akunze kuba akunda abantu, guhura nabo, kuganira nabo ndetse no kugira imirimo ahuriramo nabo. Akunze kuba akunda imirimo imusaba gukoresha ubwenge cyane kurusha uko yakoresha amaboko. Ashobora gukunda ubuvuzi bwo mu mutwe, ubumenyi bw'ikirere ndetse n'ubushakashatsi. Iyo ageze mu rukundo, burya ngo Joseph ashimishwa no kuba umuntu uhamye mu rukundo, ndetse n'iyo ageze mu rugo aba ashoboye inshingano z'urugo, akaba yumva atabaho atari kumwe n'umuryango we, cyane ko abawukunda kurusha ibindi byose. Joseph arumvikana cyane mu rukundo kandi burya ntapfa kurakazwa n'ubusa, cyane ko iyo arakaye kumugarura biba bitoroshye. Bamwe mu byamamare biswe iri zina harimo Joseph Morgan, umwongereza wavutse ku itariki 16 Gicurasi mu 1981, akaba yaramenyekanye cyane kubera gukina filimi no kuziyobora, aho benshi bamumenye akina yitwa Nicklaus Mackerson muri filimi nyamerika yiswe The CW's The Vampire Diaries. Undi ni Michael Joseph Jackson, umunyamerika wari waravutse ku itariki 29 Kanama mu 1958, gusa yitabye Imana ku itariki 25 Kamena mu mwaka w'2009. Akaba yaramenyekanye cyane kuva mu kinyejana cya 20 kubera ubuhanga bwe mu kuririmba, kwandika indirimbo ndetse no kubyina. Mu ndirimbo za Michael Joseph Jackson zamenyekanye cyane harimo Billy Jean, Earth Song, The Way You Make Me Feel, You Are Not Alone, They Don't Care About Us ndetse n'izindi nyinshi. Undi ni Joseph Kabila Kabange,
wavutse ku itariki enye Kamena mu 1971 akaba ari umunyapolitiki wo mu ishyaka rya People's Party for Reconstruction and Democracy ribarizwa muri Congo. Akaba yaramenyekanye cyane kubera kuba perezida wa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo hagati ya Mutarama 2001 ndetse na Mutarama 2019. Joseph Kabila Kabange yatangiye imirimo nyuma y'iminsi mike y'urupfu rwa se ariwe perezida Laurent Désiré Kabila mu gihe cy'intambara ya kabiri ya Congo. Mu kubakusanyiriza byinshi ku izina Joseph, twifashishije imbuga zitandukanye zirimo Baby Names, Behind the Name ndetse na Nameberry.